Yes, reka nongere ngusuhuze naguhereza ikaze wowe dukomeza kugenda tubana mu biganiro byinshi cyane bya buri munsi bigiye bitandukanye. Rero uko bwije n'uko bukeye harakomeza kugenda haduka mbese hanakwizwa amafoto ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, yaba Facebook, yaba Instagram ndetse na za YouTube. Harakomeza kugenda nyine hacicikana amafoto agiye atandukanye nyine ajyanye n'uburyo nyine uyu Dorcas akomeza kugenda nyine amurika umukunzi we nyuma y'uko nyine mukuru we ashatse nyine, mbese we akubaka urugo nk'ibisanzwe. Rero ibi byose nyine biri kugenda bicicikana, bigenda bivugwaho. Abantu benshi cyane bakomeje kugenda bibaza ese kuko bwije nuko bukeye hari gukomeza kugenda hacicikana amafoto agiye atandukanye agaragaza ko nyine uyu Dorcas yaba yamaze kumurika umukunzi we, ibintu bimeze gute, byifashe gute? Nibyo rero tugiye kugarukaho muri iki cyegeranyo, nibyo tugiye kuganiraho muri make, turebere hamwe, tubanze tumenye nyine muri rusange amafoto akomeje kujya hanze agamije iki, mbese nyine n'ibiri kugenda bivugwa muri rusange ari ibiki. Byose tubishyire hamwe, turebere hamwe nyine muri make, dusobanukirwe, dore ko uko bwije n'uko bukeye nyine nibyo biri kugenda bivugwa, nibyo biri kugenda bijya hanze nyine, bigakomeza kugenda bikoreshwa hirya no hino, yaba mu byegeranyo, yaba mu nkuru zimwe na zimwe, byakomeje kugenda nyine bisakara hanze ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Nibwo rero nyine aya mafoto yajyaga hanze, nibwo bakomezaga kugenda bavuga ati abaturage nyine, ubwo ndavuga Abanyarwanda, bakomeza kugenda bibaza ati ese bari abakunzi twamenye mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, nawe mugenzi we ko yashatse akubaka nyine urugo nk'ibisanzwe, mbese nyine ubwo murumuna we nawe yaba agiye kuba yakubaka urugo nawe, aba bose nyine bakagira inshingano zo kuba bakubaka urugo. Nibyo nyine nibyo bikomeje kugenda byibazwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, nibyo bikomeje kugenda bivugwa nyine hirya no hino, bakomeza kugenda bagaragaza nyine uburyo ibi byose biri gukorwamo n'uburyo nyine bagiye kuba babikoramo, nk'uko byakomeje kugenda bivugwa, nk'uko byakomeje kugenda nyine bigaragazwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Nibwo rero nyine uyu Dorcas hakomeje kugenda hajya hanze amafoto yiwe ari kumwe n'umusore mwiza cyane, ufite nyine igihagarariro, basa nkaho bari mu rukundo. Nta nibyo ariko byakomeje kugenda n'ubundi binavugwa mu nkuru zagiye zikorwa hirya no hino, hagamijwe nyine kumenyekanisha ndetse no gukomeza gushyira hanze bimwe mu bimenyetso nyine bigaragaza ko uyu Dorcas nawe yaba ari mu rukundo, nk'uko bikomeza kugenda bivugwa, nk'uko bikomeza kugenda nyine bishyirwa hanze muri rusange. Nibwo rero bakomezaga kugenda bibaza nyine byinshi, bakomeza kugenda nyine baganira kuri byinshi, bakomeza kugenda bibaza ibijyanye n'urukundo rw'uyu mukobwa nyine, byose bakomeza kugenda babishyira hamwe, bibaza kuko nimba ibi ari byo cyangwa se nimba atari byo muri rusange. Ariko ngewe ibyo ngira ngo tuganireho ni ibijyanye nyine n'aya mafoto amaze iminsi ajya hanze, ari nta nibyo twakomeje kugenda tuvugaho n'ubundi. Aya mafoto nyine wenda nta kindi agamije muri rusange, nta kindi nyine ashatse kwerekana, mbese nta kindi agamije kuba yashyira hanze usibye kugaragaza nyine ndetse no kwerekana ko ahari nyine uyu mukobwa yaba ari mu rukundo, mbese nyine yaba yahisemo kuza mu rukundo nk'ibisanzwe, nk'uko bikomeza kugenda n'ubundi bivugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Harakomeza kugenda hacicikana nyine inkuru nyinshi zikomeza kugenda zigaragaza ko rwose uyu nguyu yaba yamaze nawe guhitamo, mbese nyine ahubwo mu minsi iri imbere ari buze gutangaza nyine bya nyabyo, akomeza kugenda yereka nyine abafana bamukurikira ndetse n'abamuba hafi nyine ko nawe ubwiwe afite gahunda, mbese nyine yamaze no gufata igitekerezo cy'uko nyine agomba gushinga urugo, mbese nyine agafata inshingano, ubwo ni gahunda yo kuba yashinga urugo, mbese nyine akaba umwe mu bagiye gushinga urugo. Ibi byose rero yakomeje kugenda abigaragaza nyine, yakomeje kugenda abigaragaza, akomeza kugenda abishyira hanze, mbese muri rusange akomeza kugenda agaragariza abamukurikirana ko rwose ibi ngibi yamaze kubifata nk'ikimenyetso kidasanzwe mu bijyanye no kuba yagaragaza umukunzi, bakaba bashinga urugo nk'ibisanzwe, akakira inshingano z'uko nyine agomba kuba yajya gushinga urugo, akaba umwe nyine mu bagomba gushinga urugo muri rusange, nk'uko bikomeza kugenda Bigaragazwa ku mafoto akomeza kugenda asohoka ari kumwe n'umukunzi we, nk'uko nyine bikomeza kugenda bijya hanze mu bijyanye n'amwe mu mafoto akomeza kugenda agaragara ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Rero reka mbwire ukomeze ugire ibihe byiza, ngo usabe gukanda subscribe. N'ubundi nk'ibisanzwe uracyari kuri Roger Entertainment. Kanda subscribe, ndaje mu kandi kanya dukomeze n'ibindi byinshi cyane twagiye tubategura, ibindi byinshi cyane twagiye nyine dushyira hamwe kugira ngo tubibagezeho n'ubundi nk'ibisanzwe kuri YouTube channel yanyu musanzwe mukurikira.